Kora watinze se. Kora watinze. Pasa naho mba uyu munsi tugiye turakomereza aho tugeze. Nyibutsa aho tugeze. Bushe twageze kwiga ku bintu bijyanye inshinga ngo yo gusambana nituruka sambana rero bakora igafasha none ubu tumunsi gusambana ngo niba haraje muri byare rero turu ku nshinga y'ibintu byo gusambana twasanze ari iki gusambana nyibutsa ibyo nkwigisha ugenda ukabishyiraho gusambana kwasanze gusambana ari ibintu biva mu nshinga gusambana ni cya gihe hazaba hari gukorwa igikorwa cyitwa gusamba noneho gusamba iyo umuntu ari gusamba ari umwe hakaza undi akagira ate akamufasha ni handi havamo ikintu cyitwa gusambana yego nanjye nendaga ku kintu icyo kibazo jya ubyibuka ibi ngibi mwigisha ejo najye nkigendera ugasanga ubaye ikigurigikira cyangwa nanjye ngiye kubyigisha rero ubona mwigisha nkomeje rero mbona n'ibintu byo kukubira oya mubeshya afite undi tica mwiza akoresha ibikorwa pana amagambo niba mvuze ngo ndagusekuye nkamenya ngo ndagusekuye tica umuhoro iki koko tukomeze iki sase wagifashe cyo gusambana ubundi ujye ugera no mu gitabo cyo nta bitabo naguhaye ujye usoma hano ni ku nshinga 33 so reba twaba tugiye kwiga rero kuri iyo hasi ijyanye n'ibintu byo kwambuka inyanja kwa Bisiraheli kwambuka inyanja ya Bisiraheli kwambuka inyanja kwa Bisiraheli ibyo ngibyo ndabyiga ngo bizamarira iki mungura nese nagogeze gasi ibintu by'amategeko y'imihanda ngo narabyize amategeko y'umuhanda nuko rero ibintu byo guca mu masansanike nagogeze umva ibintu bya Mose na Farawo narabyize byo guca mu masansanike n'ibintu by'amakotraversion narabyize byo none si iyo bari kukwigisha ibintu ngo by'abafande nahugeze wumva amahano umuntu witwa Farawo aya nyigisha nacyo ubundi bijya gutangira ubundi Farawo niwe watangiye ubundi yarazi ko ikintu cyo gutwara cyane yirukankanaga Abisiraheli ngo bageze ku nyanja itukura sufata ndafata bageze ku nyanja ngo nibwo nta makuru ufite hose na make ngenzi yuko nyine inyuma yabo hari iki Farawo n'ingabo ze hakurya no hakuno iburyo imisozi miremire ibumoso hari amahwa amahwa nyoko yumvishe ubundi bw'iki kiza hari imisozi miremire no n'ibumoso hari imisozi miremire iburyo hari inkingi y'igikira kimwe muri sinzi nanjye cyane inkingi iburyo hari inkingi y'ikintu ariko runaka ibyanga bikuntu imbere rero sasa niko tugiye niho hakuba isomo ry'uyu munsi ndafata uyu munsi nakubwiye ngo tugomba kwiga ibintu turi seri apana ibintu by'imikino uyu munsi rero ariho tugiye gusanga isomo ry'uyu munsi hari imbere y'Abisiraheli uho turahasanga iki hari iki imbere y'Abisiraheli baganaga hari iki ko dusanze inyuma ye hari Farawo n'ingabo imbere hari iki imbere y'Abisiraheli hari amazi nyoko inyanja y'ubururu cyangwa y'umukara y'umweru y'umutuku nyoko noneho isomo ry'uyu munsi turarisanga so reba hano ku gice cya 33 igice kimwe amategeko n'iby'amategeko ndetse bize n'ibintu bya noze barundi aho rumbagiye reba didiye wirangara noneho isomo ry'uyu munsi hariho tujya kurisanga bivuga ko imbere yabo hari iki hari amazi ariyo bita inyanja itukura kundi warashatse wahita na Pacifique ubwo ngubwo reba bivuga ko aya mazi no mu mateka y'Isilamu nigeze yambuka adakurikije iki feruje sinakwiye mu isomo ry'umunsi turarisanisha ibintu by'amategeko y'umuhanda bya protocole noneho ahangaha hariho Mose yakurikije urabona ko hari udukoze ikirango dufite no ku ntuza yacu
Mose yambutse akoresheje ibara ry'icyatsi. Ibara ry'icyatsi ryagiyemo ngo Mose n'Abisirayeli barambutse. No kumwe feruje ziba zinyasa gutya zimyasa zikubita Farawo ngo yakurikiye ngo ubwo bwiza bwabyo ngarabireba. Farawo yambukira mu ibara ry'umutuku. Abafande nabo rabizi bari hafi aho kubita koterevasiyo y'ubuzima bwe bwose n'ingabo ze nuko bapfuye. ntabwo gufata makwizi ntafashe aribyo uyu munsi wa none rero turi busange hano ku kibaho cyacu. Ndetse mbaze mwandikira hano njye guha iki quiz exercise nyoko exercise urabona turi mu cya leta cyangwa mawomuwa uratashye se uri kureba ndi kureba teacher ahangaha hariho tuza tugasanga dore turi kujya gukora waza ngiki ndetse wakigura mu biki urimo gukina gamereza hano uzurusaza kiri gukina game ibintu mwari cyara wabibonye soma hariya vabuto Rukodiko kufasha Verb to be in simple uri kureba hano verb to be in simple present musa kuvuga present nyoko uri gushora ndafata